Mugana Mureshi Muso Metrese Kure Panguna Ndichi Shinjo Tiebare Nawati Kumezi Muso Kurichonde Kandete Nicho Mitamo Chishkwa Mumi Korere Chishkwa Mumye Merere Tanjira Gusenga Ngabandi Bana Bose Lukurichiri Zinde Mumadini Yogo Chamubachiri Situna Homa Sanga Chishkwa Aba Gatorika Bajifende Tena Ba Yehova Bahayi Naba Poro Defeni Zaji Kwaza Chishkwa Chishkwa, chishkwa, chishkwa. Inozo kangu mana yinise. Chishkwa, chishkwa, chishkwa. Imbuza kuba jewe mana yinise. Ora chishkwa, chishkwa. Karasire maure nabaye humuboyi. Murera bategetsi bokamwe nitibo. Nahijima gatoya, mudori chigarash, namenyura gatoya, mudori yonore, chishkwa hayo guha kwa inde cheshuwoye, chiye gushaka, imberu rujisho, tamba chishe karalise, goli jikara, imi jango yacho, nituwana nivikara, anda jira sube, dango kukwari nzobe, ugonde kaburundu, kuzasha kanali mwe. Chishkwa, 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 inozo kango mana Chishkwa, chishkwa, chishkwa. Mana yingize. Ora chishkwa, chishkwa. Bado kuchubanga, bari yubakunde. Munyagire nkiyo ndayihakanye. Tuzane mu rwango sinzi ibyo mwapfuye Chishkwa hayo rwango yadusigiye amateka Chishkwa hayo rwango isiga abantu mu kaga Chishkwa hituma hicwa inzira karengane Chishkwa hituma hashirwa inzira karengane Chishkwa himbuza kuvugisha ukuri murantege iminsi ntimuzi yo mushigaje maze impaka na mugisha iyakaremye niyi kamena Chishkwa Chishkwa, chishkwa, chishkwa Inozo kangu mana yingize Chishkwa, chishkwa, chishkwa Imbuza kuba jewe mana yingize Chishkwa, chishkwa Okay, chishwa ha, chishwa ha, chishwa ha. Makova muri byuri mo chishwa ha. Dori not makodora bana bashyuje dora bana bahiye. Nzakora ibitangaza gende Yesu ndi Kristo bavuze chishwa ha da muri byuri mo. Mukomere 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 cyane inshuti za makonda baramukije umukunzi wanyu makonje muri bya biganire byanje ibitekerezo bya mako uko makombo n'ibintu murabizi neza ko aha ntabwo njya nemera ko umuntu ambwira ngo kora ibigira ibi nibite uko mba mbona ibintu uko mba mbitekereza ndaje rero ntabwo byoroshye mako ari mu bigeragezo bikomeye cyane ariko ibigeragezo bari kumuzanaho ni utuntu tworoshye cyane keretse umuntu utazi impamvu yagurutse muri urugamba ariko kuri mako ni utuntu tworoshye cyane ndababwiza ukuri nuko harashize iminsi ibiri turi kuvuga ku bisaranda by'abapasiteri bigize abashumba kandi ari birura ntabwo byarangiriye aho nababwiye ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'intore intore zaciye hasi hejuru ntuzaciye mu nzira zose zishoboka babanje abakobwa n'ubu ntibararekeraho nyuma y'ibyo ngibyo rero hajeho ibindi Illuminati cya kintu mujya mu mango cya Illuminati kiriya kintu ntabwo akenshi muze kucyemera najye mbiganizwa n'inshuti zanjye ariko naje kubyemera mako rwose iva muri ibyo bintu ntabwo biguhemba ntacyo bikumariye mako rwose dore wewe uri guta umwanya wawe inkotanyi ntabwo muzazishobora ahubwo wewe ushatse waza ukabifatanya n'abandi dore amafaranga Illuminati Rwanda Kigali abo ni abashuti nagiye mbona rwose banyandikira mu inbox ariko mako nzaho ndi nzi aho njya nzi naho navuye ntabwo ndi wa muntu rero ujya guta mu muriro mwacanye umuriro mwebwe ni muwote ntabwo mujya kunjugunyamo ntabwo ari jyewe sindi umuntu rero gushikishwa ibyo ngibyo bya Illuminati mama va muri ibyo ifatanye n'indi ngo ni ikigurupe gikomeye cyane rwose ngo ibihumbi 700 ngo baguhereza by'umutahe umutahe ni iki ikiranguzo niho igishoro utangirana nabyo kaguye kapitali y'indi 700 by'amadolari kicarana n'abakomeye
birababaje simbi izi ntibararabye kuri Facebook yanjye hari utuntu duto nagiye mbashyirira kugira ngo muturebe utwo tuntu duto cyane nitwo nakuraga muri text nka kora screenshot nkabazanira si ibyo gusa ikindi kigerageza gikomeye cyane nyuma ya Illuminati ni haza Illuminati Rwanda haza Illuminati Uganda ibyo bikavaho none rero hikubisemo ikindi kintu gikomeye cyane cy'antikristo na kristo ntabwo nshaka kubicisha amatsiko nge nshaka kubabaza ngo ni uhagaze kuziye nkingi kugira ngo utava mu nzira urimo ntangije indirimbo ya karasi ivuga ngo cishwa ha uhagaze kuziye nkingi baguha umugore mwiza ukamwanga mwabonye ko ivode bamumuhaye bamuhaye umuragira nkura mugore ivode bamuguha ukamwanga cyo ni cya mbere kabiri uhagaze kuyiye nkingi kubijyanye n'umutungo ndababwiza ukuri ko mako iyo nkiza kuba ndi umuntu wa muntu wirukanka nkava mu byo ndimo amafaranga mba nayakiriye ariko ntabwo ari byo byanzanye muri uru Rwanda rwahangaha muri Amerika no buzima bwanjye bwose bwa buri munsi mba mbufite hariya ndabireba buri munsi muri Afurika kariya karere ndakareba buri munsi baguhaye amafaranga ahubwo ativa muri ibyo bintu urimo ukora business wendereye nk'abandi ibyo bintu bivemo rwose ibyo bintu bivemo kuri kuvuga ngo perezida yarapfuye bivyo ariko kubera iki ngo kubera iki ugomba kubimpembera bivemo ibyo bintu dore cash dore amafaranga icana abakomeye ugira inzu nziza wese uve muri ibyo bintu imodoka nziza iby'imodoka ntiwabimbwira n'inzu nziza ntiwayimbwira mbona abantu bari gushira ndabizi neza ko ni ibintu by'agaciro kandi bikomeye cyane bigenda bite abandi tubana muri urugamba bahura nabyo ese niba utarahura n'ibintu nk'ibi cyangwa ngo bakuvuge cyangwa ngo bagutuke si ibyo ko abantu ukabona arababuze nibazane igitutsi ngira ngo wenda se umwakuza niho nabibabwiye wenda se kiracyari muri laboratwari ariko sinzi icyo bazavuga niba uje muri uru rugamba ukaba utiteguye gusimbuka ibyo bintu vamo cyangwa niba uzi kuri muri uru rugamba ukaba ntabigerageza uhura nabyo ntabwo uri kurwana nk'uko wakombye kurwana shaka umwanya wawe ukiniramo ese waza muri uru rugamba ufite ubwoba cyangwa ufite ibindi bintu wiringiye uzi ko neza uriya sankare yashimuswe Herimana agashimutwa Kizito akicwa Nyamihirwa akicwa Rusesabagina agashimutwa warangiza ukaza muri ibi bintu udafite utiyemeje udafite icyo uharanira ntabwo wabizamo ushaka inzu wakwigira muri iyo nzu ushaka abana bahiye baraguhereza nabo nyine bafite benshi cyane ushaka amafaranga reka da n'ibyatsi aho ngaho ni ikintu abantu bose bagomba kumenya ukamenya ko urugamba ujemo ntabwo ari imikino si ukwifotoza imijugujugu y'ubwoko bwose ibigeragezo by'ubwoko bwose noneho rero igitangaje reka mbashyirireho simbi izina ko akawodiyo ngafite noneho haje umbwira ngo ni jyewe kristo ni jyewe ugomba gukurikira mugihe utankurikiye ntabwo Kagame muzamuvanaho genda mubwira ko Kagame yapfuye waranyemeza ko Kagame ariho bintu bikomeye cyane ni jye kristo mvuga ibyo nshatse mu Rwanda baranantinya niba ushaka kuvanaho Kagame ushaka guhindura iyi leta munkurikire ubundi bigerageza hajemo Illuminati yo ni antikristo yo ni ya FPR hajemo na antikristo wita kristo hajemo ubutunzi hajemo abagore nta kintu uri gukoreha muntu mpemba aho ufite impamvu zikujyana kuri uru rugamba nta muntu wantera ubwoba ku bijyanye n'uru rugamba ndiho kuko narutangiye 2003 oya
No, urambira ngo sinzi uko ndwanya Kagame niko uza abantu bamaze kuma amafaranga ngo mve muri ibi bintu uko bangana. Uretse mwereke nyine. Ukuvuga ngo umuntu ukorana na Kagame cyane ni umuntu witwa Clinton. Ariko Joe Biden ntabwo bumvikana. Na Obama ni bumvikana. Ni ukuvuga ngo nanuza na Yunabush ukuvuga ngo nanuza na Trump nukuvuga ngo ni abantu be ariko Joe Biden na Obama ntabwo bamwemera. Ni nayo mpamvu kugeza n'ubu ngubu batarakandagira muri Amerika. Njye nguha amakuru wa mugabo we, reka mbanze nkubwire amakuru yaho ndayafite, mfite network zihagije. Amakuru ya hano yonyibereye, murumva, ushobora kumbwira ahantu Bill Gates ari aka kanya? None se Hillary Clinton ari he? Clinton ari he? Ubwo rero ndagira ngo nkubwire ko amakuru ye mbamya kurusha. Ikindi kumbwira kuri Kristo byo ntabwo byakunda, ntabwo nkura n'abantu bameze. Noya niburi Kristo, niburi Kristo rwose, ibyo ngibyo byihorere. Ikindi inkotanyi nabanye nazo, nacenganye nazo South Africa, nacenganye nazo Nairobi, nacenganye nazo Dubai, ni ibintu byinshi cyane. Njye mfite uburyo ngera aho ngaho ariko udashobora kumenya. Ikindi noya icyo nakubwira cyo nge nahagurutse ku rugamba. Ikindi ntabwo urugamba ndiho ntabwo ari urwa muvandimwe. Urugamba ndiho ntabwo ari urwo ngurwo. Urugamba ndiho nuko abanyarwanda babohoka, ariko uzanye ibyo ngibyo by'imyemerere n'iyobokamana n'ibiki byose ubu byononye ubyishe. Ikindi ndagira nkubwire ko ntabwo uri Kristo wowe, ubyumve neza aho makombera kaga. Ntabwo uri Kristo, nta nubwo uzabawe, nta nubwo wigeze kuba we. Ikindi mfite mirongo ngenderwaho, mbwira ibindi bintu mu bundi buryo, kumbwira ko inkotanyi ziri kumpiga. Ibyo ngibyo mbizi cyane. Ntabwo njya gusinya kugenda n'imbunda muri Amerika, ntabwo nari nabyiteze. Ni umutekano wanjye kuva 2014. Nahagurukiye urugamba kuva muri 2013. Urumva? Rero ntabwo ndi umwana muri politiki. Sawa wihangana, urakoze. Niba ufite amakuru arenze ayo ushobora kumbwira, ariko ibyo ntabwo binkoraho. Bye. Ati mako byakaze byakomeye, ati inkotanyi ziri kuguhiga cyane, ati none babishyizemo ingufu. Ati ni jye Kristo, nkurikira nkwereke inzira. Ntabwo muzi kurwanya Kagame. Ati ni jye Kristo, turiya Kagame na Antikristo. Ati nkurikira. Ati mwebwe hari ibintu byinshi cyane yanyandikiye ndashobora kwirirwa nsoma. Ati mwebwe Abahutu ni impamvu, ati mureze aho hanze murirwa muryana. Yaje mbwira ko agiye kunyereka inzira. Nanjye mubwiye umurongo wanjye, ahubwo bavamo ibindi bintu. Ariko abantu nk'abo ngabo reka niwe akabarangaze. Uyu mugabo ngo yitwa Munyankusi, Munyankusi Emmanuel. Ya mumurebe, mumwitondere ngo niwe Kristo. Ashaka gukurikira Kristo rero, dore ngo hazaza n'abandi bita ba Kristo. We arabyemera ko ari Kristo. Ari kumbwira ati mwebwe ntimuzi inzira, muze mbereke. Uyu mugabo ntabwo azi ko n'abajenerali bananiwe ariko kwamako. Nguko uko DEMA ikora, nguko FPR ikora. Hakaza umuntu wivugira ibyo ashatse byose, ukamubona yirwa yidegembya. Wowe wagira akantu gato bakagutambikana, Kristo agasigara aho ngaho. Ariko ngo no ku bwa Yesu, Yesu ntabwo ari Yesu wenyine, dahariho na Yesu Yusto. Sinzi ni ba Yesu benshi cyane, kuko ngo mu gihe cyo ngo havutse abana benshi cyane babita ba Yesu. Uyu nawe rero niyo nzira yabonye, ntabwo ari uko dukora wa mugabo. Ikindi mujye mwirinda abantu bose, ntabwo ari abantu bo muri FPR gusa. Hari n'abo duhanganye hano hanze bari muri aya mashyaka, ashobora guca ku rundi ruhande kugira ngo agire gute, akugamburuze uvye mu byo wari urimo basigare baguseka. Si uko bimeze. Hari abandi bavandimwe bafite amakenga bavuga ati mako iriya mfashanyo abaturage bizabageraho bizagenda bite. Reka mbabwire mako, uko mumbona ntabwo ndi igicucu cyane, ariko sindi n'umunyabwenge cyane, ariko hari ibintu ugomba kwibaza. Umuntu aguhamagaye akakubwira ngo dufite abantu, dufite amafaranga dushaka gufasha, umuntu ni kuri telefone ntimuziranye, ati dushakire impunzi. Tuzi ko impunzi zihigwa ziri mu mashyamba. Oya, dufate umubare w'abantu ukamubwira ngo nguyu ngo ngaba. Mujye mwitonda. Nyine kumenya ko amafaranga ari gusa uko yazafashwa birazwi, birahari. Ikindi ati nshaka abantu bo muri Cyangugu. Wewe nka mako wahita ufata abantu ukirukanka ngo ngaba,
amazina muyanshakire mfite nange mfite ikizami ntabwo ari gupfa gutanga abantu gusa iyo konti irihe izasaranganya abantu gute umutekano wabo wafashwa ninde uzawishingira bizagenda bite ntabwo turi abana cyane ntimugire ubwoba nyine kumenya uwo muterankunga hari namara kuboneka byose bizaba byoroshye ko ntabwo ari gufata abantu ngo ushobore gutya nk'ihene tumaze kubona byinshi cyane bitwigisha utarabibona ni akazi ke sibyo gusa rero ni byinshi cyane nshobora kubabwira ariko kuri urugamba ntugire ubwoba aba bantu ikintu babamarishije ni kubatera ubwoba gusa ukava mu byo wari urimo ugata umurongo wari uri gukoreraho nta kindi kintu narababwiye ngo inkotanyi nta bwenge zifite inkotanyi amayika yazishyize ku ibere ariko kubera ubucucu bwazo zagiye zikora ibyaha ndengakamere none amerika igiye kubateza umugome kurushazo Museveni nugira ngo hari ikindi amerika ntabwo ishobora ni n'ubuzima bw'umunyamerika ntabwo ashobora gutuma umushyira muri danje mukoranye ikintu mukora ibintu mushobora kwisobanura imbere y'amategeko umaze kumushyira hanze aragutanga ba bandi bajyaga bavuga ngo ni abasirikare ngo barakomeye cyane kabarebe ubu ntabwo yamenye mu makabutura kabarebe kazura ndabazaga cyane ngatembagara ndabazaga cyane buriya bintu muri kubona ni filime ni ibice bagiye kubakubita babakubite nange ubu busaza mwazanye mbukubitire kuri YouTube abandi mbakubitire hariya ku rusoro muri bicucu muri bigorye ngerageza kubabwira ngo niba uje kwa mako ntabwo mako ari wa muntu upfa gutora hariya hepfo ni byinshi cyane nirengagije hari iraha ryinshi hari ubutunzi bwinshi muri Amerika mbabwize ukuri iyo nize ari nje gushaka amafaranga gusa mbanyatunze ari amafaranga nzanye ndababwiza ukuri mako umutwe wo kuyashaka ndawufite ariko ntabwo ariyo yanzanye sicyo gikuru njya kubyinjira mpungira nkabivamo sinshobora gutura urugamba nubwo biri uko rero hari indi nkuru nziza rwose yavuye hariya ku gatumba mu bweye muraza gutuma umutwe ndabwiza ukuri mwankotanye mwe komera cyane mako nanjye kubera ivuzi iby'inkotanyi ryatumye ntangira gukurikirana chano yawe noneho naje gusanga ari wowe uzi inkotanyi abandi bahindutse ingaruzwa muhuto ubu mu murenge wose wabweye yewe Cyangugu warayijanjaguye aho ugeze hose usanga bongorerana mako kuko wagira ngo wibera hano nta muntu n'umwe utumva ibiganiro byawe kabone n'abasirikare ugeze no mu bakecuru n'abasaza bo bakuzi neza nibo bakumva bakavuga bati aratinze nk'imezaga ya mbere mbonye ivuye yari yanavukiye ku ivuko naho abo ba FPR bo bakubonye bakubamba igorogoti baba bakora amanama bakuvugaho ariko biranga bikaba iby'ubusa si ukubeshya ubusumbane wenda se burahari urwikekwe ivangura mu kazi rurahari ubu rero babuze icyo bagutuka ariko nyine bivuye ku mpamvu z'umutekano tuzajya tugutuka tunakwihere amakuru atariho ivumbi ndacyari muto cyane ariko simbi gito munyihanganire araho bisobanura mu gusoma bivanye n'uko byanditse ubushomeri buravuza ubuhuha nubonye ako atorera mu kanwa k'iki kinyamaswa FPR uretse na zahabu ibyondo umucanga ibumba
amabuye ndetse n'umuyaga ni uwiki kinyamaswa ni uwiki kinyamaswa ikitonderwa baravana abantu ikantarange ngo nibaze kuyobora nkaho hano nta bahavuka bahari maze kubona ko utavugira mu mwobo na fone zawe ukazitanga niyemeje ko nzajya nkugezaho amakuru bibaye ngombwa nawe urabizi ibyahano nta muntu muziranye waguha amakuru yewe nanjye ntunzi ariko icyizere kirahari ko impinduka iri kurusha urwina guhumura ugira impagarike yari akanyoni ko muri Nyungwe Nyabigoma Rasano Nyamuzi Gikungu Kiyabo Murwa na Rusizi urakoze cyane muvandimwe mwebwe nimujye mwunuka gusa ubundi munyihereye makuru nibyo koko birababaje kubona mwarimu ashobora kwigisha abana bose ariko abo yabyaye ntiyagire n'umwe wiga uyu ni ubutumwa bwa mbere mbonye bwo mubwiye burahari murabyumva namwe ntabwo ibyo tuvuga atari uko bihari ntabwo ari impamvu iziriya moto ntizaretse kwica abantu zigafungura abantu zafungiye ubusa zigasubiza abantu imitungo yabo mukareba ko tutituriza mfite byinshi nakora hano no muri Afurika n'ahandi gusa njya guhinga muri Tanzania ariko nabuze ikindi kintu nakora mu Rwanda niko wajya kurima Tanzania cyangwa ukarima mu Burundi wabuze ikindi kintu wakora ntabwo wafasha umwana ngo yige nta muntu wazamura n'undi uguha amafaranga mako ikibazo babwira ngo muri urugamba muhagarare mushikamye nta kindi kintu inkotanyi zabashukishije keretse kubatera ubwoba no kwirara mugasamara bagacuranga mukabyina bagira ngo babarebe ntabwo mbatindiye rero reka mbasezereho mbasezeza indirimbo n'ubundi ya Karasira ndahamya ko zindirimbo nta kibazo hagize ikibazo kivamo ubwo na ntabwo ryaba ari kosa ryanjye kuko sinasubira mu kiganiro ariko ndahamya neza ko nta kibazo kuri izi ndirimbo za mucuti wanjye Karasira Emabure kandebe bwarapfubye kabarimba sezeza ubundi mugire amahoro y'Imana yari mukunzi wanyu mako tuzongera ejo mu mashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu hano ndabona biri kuba hafi saa sita z'ijoro ubwo niza kubyuka ndaza kureba ko nabashyiraho icyo kiganiro musigarane na Karasira inshuti yanyu Emable. Thank you.